Harya ngo ntabwo Ese ko mbona wankunda? unyitaho? Ntabwo wankunda ahubwo. Ndagukunda. Mubikize. Nkundisha amashuri. Natarakurusha. Ngo ntabwo nize. Ntabwo wize. Ntabwo ndi type yawe. Ntabwo uri size yawe. Sure? Sure. Ubu uba wurije ibiciro hano hose nyine. Utagucuruza. Si ubundi ubona ndi mugenzi wawe? Ntabwo uri mugenzi wawe, nta n'ahantu Nta twahurira. n'ahantu nkuzi, sibyo n'aho twanahura. Hey, ubwo si ubwo bupantaro urabona wabuhitamo? Ipantaro ni mbi cyane. Ubwo se ubona ari nziza? Ngo ntabwo wangeze iwanyu mu muryango. Hehe se? Iwanyu mu muryango. Iwacu? Sure. Iwacu? Uvuze ngo he? Iwanyu, iwanyu. Iwacu cyangwa iwanyu? Reba kariya kantu kari hariya. Hariya hepfo hariya. Hey, Ntabwo urabona? Mva, ndagukunda cyane. Ah, uretse se nkoraho. Ndagukunda. Uretse. Ndagukunda be, ndagukunda. Eh, umva Ni ukuri se, ndagukunda. Basi nawe yubahe, yubahe, njye sinkukunda. Ntabwo unkunda? Cyane. Ndagukunda ni ukuri. Uretse Ndagukunda. umva se, ikintu uri gukora intoki zawe. Ndagukunda pe, ndagukunda. Nankunda? Ndagukunda. Uzampa iki? Ndagukunda. Uzampa iki? Icyo ushaka cyose. Cyose? Cyose. Cyose? Ndagukunda. Icyo nshaka cyose uzakimpa? Ndagukunda.